Amasaha yandangiriyeho, amasaha yandangiriyeho. Ese ubu mani na saa moya zageze. Rwose sinibagiwe hari ibyangombwa ra. Kaze ndaje. Mani si telefone ahari. Nari naburiye boro ndasa ko nshobore kuba nyibonye. Mani sikari za zindi zikaze mani. Ko hari igihe bakumena ijisho mani. Mani nisha mani nisha mani. Urabona wenda gushana. Ndakwereka ukuntu ndabigenza mani. Mani twibye kera mani ndagura akantu mani. Nisha batambona mani. Ndagushana kanama. Mani mbabarira ndagura akantu mani. Afatiye telefone nihute. Yamana telefone yanjye. Ubu telefone yanjye igiye kano kamani. Ese na hano muri kino gipangu hasigayeho mu bajura. Kanze ndebe inyuma y'igipangu ndebe ko nta muntu uri. Reka mbaze abo bantu bari mu gipangu kuntu umuntu anyibye bari mahanga. Ese ubu bishoboka bite? Ese yaba banyuzeho? Niko wowe nta muntu unyibye telefone ubu ubonye nyuze aha ngaha? Telefone? Ntawe bose nta muntu nje mu gipangu. Reka. Ese phone yanjye hano ngaha yabigiye he? Ntabwo bishoboka. Ni gute se umuntu yaba anyibye telefone hano hose hari huzuye abantu? Ntabwo bishoboka. Kanze ndebe n'abandi ngiye ariko ngiye kamaze ndebe zamu. Reka maze ndebe zamu kwa. Ndebe wumve. Zamu. Vayo hano ngaha, vayo hano. Ntabwo ngiye mbyumva. Ninde muntu winjiye aha ngaha? Bose imeze bite? Ninde muntu winjiye aha ngaha ko telefone yanjye nyirambitse aranga abanyibuze? Bose nuko mbabara amavubi yari yanetu, yari yanetu. Amavubi yanganye nari gukanga. Yari yanetu. Bose ahubwo arakurya bose. Hari ikintu ndi kukubaza, nta muntu winjiye aha ngaha. Bose wandetse ariko kamuvuga. Nta muntu nyine winjiye aha ngaha ibyo nkubaza. Si wowe zamu aha ngaha? Bose. Narinze guhera mu gitondo, nta muntu nigeze mbona rwose. Cyakora baza n'abandi wabaza nabari abajamu bamuri. Ntabwo bishoboka kuko ntabwo banyiba telefone mwari muri aha ngaha. Ariko boss wabaza na hariya haruguru kabisa. Reka ngereyo ndebe ariko ntabwo byumvikana, ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Ibyo byashoboka gute kuba abantu banyibye telefone muri aha ngaha? Dore yariryamiye nk'inka umunyu. Wowe bite byawe? Nta muntu winjiye aha ngaha banyibye telefone. Telefone? Ah kare yaba avuye izuba. Kare. Ariko wari uhari? Reka simbizi. Nawe ujya gushakira hano. Reka ndebe hari. Reka ndebe nuriya muhungu wari mubaze ndebe ko hari umuntu waba yifashe. Ndetse babanyibye gute se muri aha ngaha? Ntabwo bishoboka, reka nze mbaze nuriya numve. Ariko byashoboka gute ko umuntu anyibye muri aha ngaha? Reka nze mubaze abandi wenda barabizi dore ko nafitanye isano n'abajura. Wowe bite? Dore ko waba yicaye utazanayigira. Nta muntu unyibye telefone aha ngaha muri aha ngaha. Bose ko warakaye se noneho byagenze. Njyewe umuntu araje nyiba telefone nayo irambitse arangiye kuzana ibyangombwa mu nzu. Nese ubundi ukuntu uri umuswa boss, usiga telefone hanze mu nzu kugira ngo bigende gute? Sha njyewe uranyita umuswa. None se utaba umuswa, telefone bayirambika hasi. Njye nyirambitse si mwari muri aha ngaha. Iyo pantaro wambaye se nta mifuka irimo. Imifuka si imifuka ni ngombwa njye urugo si urwanjye aha. Hasi iwanjye. Ngomba kuvuga ngo kikoza numvisha imirindi. Ari umuntu uri kutambika arenga igipangu. Kuko zamuwe yari ari kurwana n'amavubi. Yari ari kwitonda. Nibwo mbonye ari kuva mu kazu yari ari gupfupfunyuka. Ubwo sinzi ukuntu urabigerageza ukaza kureba. Okay, ugashobora kuba umuciyeho zamu yari ari hariya hirya. Ubwo ushaka ukuntu wabigenza boss. Reka noneho ndebe uburyo ki zamu mita nkata gutya dushobora guhita duhana nagiye kirekire. Gusa boss ibintu by'ubuswa ujye ubigabanya. Ariko ibi ni ubuswa gute aha ngaha? Nimba utaranyirukanye ubansigiye telefone. Wowe nakuvugye so umujura abandi wowe niwanyibaga nubwo telefone yibyo niburiye muri. Ariko njyewe nakwibaga amafaranga ntabwo nakwibaga telefone. Na telefone wanayitwara. Yo se wayanga. Nese iyi ngiyi. Umujura ari kina wanga. Iyo ni telefone. Iyi ni telefone. Iyi ni telefone. None se ko wowe ntayo ufite. None siba yinyibye muri aha. Haguruka ufashe kubashaka. Ntacyo reka tujye kumushaka. Reka tugende dushaka uwo mukaritasi kwibye telefone. Gusa reka nikure n'ikote kugira ngo ikure ikote mani nicyo mubereyeho nk'abantu b'abazamu. Aho mwatwa aba boss. Se wari waranyimye akazi? None nawe byari ikibazo cyawe. Nawe wari ufite bwawe. Stress z'akazi. Sibyo. Njye mva mu kazi na stress. Nanjye najya ngamuka ibintu bya stress. Why? Kubera iki? Umva, tugiye gushaka uriya mujura paka tumubonye. Nanjye nicyo kintu nshaka. Rwose nanjye nicyo kintu nshaka. Ariko ndabona hano hari abantu. Usi umuntu yaba azi umuntu umunyuzeho? Uyu muntu ashobora kubaza umuntu umunyuzeho. Reka twumve umuntu katumubaze ukuntu ibintu bimeze. Ndengera iriya telefone igiye. Nanjye baranyirukana no ku kazi. Irimo amadokima, Salama mwana. Nta muntu utuboneye mugufiya ewan. Unyuze aha ngaha. Aka nta muntu mbonye aha. W'igisambo. Kakagabo kakajura. Kamwe kagufiya kareshya n'iseku. Nako gashobora kuba katwi. Kaba kanyuze hano se. Umva icyo akoze cyo numvisha imirindi y'umuntu wirukanka cyane ko sinzi simuzi. Ariko icyo mubwiye cyarenze hano ngaha. Ashobora kuba anyuze hano ndagatumura tumurebe. Umuntu mugufi arenze aha ngaha yirukanka cyane. Yirukanka rwose. Mani uzi ko byagiye ndakubwiye umva ntabwo ari ahambere naba niba umva mani erega njyewe ibi bintu rwose uriya zamu uriya ni zamu cyangwa ni ishu yikoreye ngo ni umutwe ariko mujye mureka n'abakene babe ariko abakene babe wari wabuje kubaho sha ejo bundi wa mujyamasi yaje kugusaba wacitse amaboko ukamwima sinaba twabaje umuntu wakwibye isafuriya cyane ninjye wamuciye amaboko niyakurangiye umuntu wakwibye isafuriya nese ninjye wamuciye amaboko niba atari wowe wamuciye amaboko se ntabwo wamuha n'inkweto zo ariko sha abakene ninjye ubundi ninde wabaremye sha nawe ngaho urasamye uri kureba abakene gusa nk'ubu icyama ntayibone ariko sha reba telefone iyi ngiyi niyo uzajya ukoresha iyi ngiyi nabaye umugabo sha ufite telefone sha gusa icyama nk'ubu ntitumubone rwose tugasanga yayitwaye burundu niyo nayigura tugende tujye kumushaka tujye kumushaka cyangwa se boss aboye mujura yakiri hano hafi uyu muyanagiye erega abajura se n'abantu abajura none se urabigenza gutya swapisha ukoresha kano gatelefone ariko se iyi ni telefone koko ni ikijumba wallahi dore ikintu tugiye gukora uriya muzamu uhita umwirukana turazana imbwa amvira turazana imbwa nahatereka nibuye sha nahatereka nibuye imbwa none niyo yaba ari ntahashira nibuye abantu bakanarisitara bakamenya ko hari nibuye okay nta kibazo ariko boss aba ari ubuswa wakoze utazongera kurandura ariko uracanukana n'ubuja fata telefone yawe niba ariyo uri nta kibazo fata jyana sha jyana komeza ujye nabaye umugabo singusanga mu rugo rwanjye nta kibazo bakwibe bahera no kuri mucikopa sha muri boss wowe bakwibe ndahashyira abasirikare nutwe dukweto ndatugura ndahashyira abasirikare sha ndahashyira abasirikare none ndarebana nawe ndaza kukwereka ndarebana nawe urumva reka nasubira no mu gipangu cyawe nimusanga muri reka nasubireyo uretse reka nasubireyo ibintu nose urabizi sha ujya mu hano urasanga n'amasafuriya ujya mu hano nyine uretse sha yega sha.